Ibihe byiza ku bantu mwese mudukurikirana hano kuri iyi channel. Uyu murongo ni uwanyu, twese tuwuhuriraho, ni iby'agaciro rero. Ndabasuhuje abari mu bice bitandukanye by'isi, abari hano mu Rwanda, abari hirya no hino muri Afurika mu bihugu bituranyi, abari i Burundi, abari muri Kenya, abari Congo, abari za Masisi, za Goma, za Rutshuru, za Kibumba, hirya no hino ibyo bice bitandukanye, abari mu Bugande hose nizera ko mumeze neza, n'abandi bose bari hirya no hino, ndetse yemwe n'abari ku mugabane w'Uburayi mwese nizera ko mumeze neza kandi muguwe neza. So ni iby'agaciro rero, kandi ndizera ko ibihe byanyu bikomeje kugenda neza. Tugiye kuganira kuri Madame Ingabire Victoire. Madame Ingabire Victoire ni umugore we uvuga ko aharanira demokarasi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umubyeyi rwose ufite ibigwi bitandukanye n'amakuru atandukanye, ariko akaba ari umuntu uri muri sosiyete nyarwanda ufatwa nk'umuntu nyine utavuga rumwe n'ubuyobozi buriho. Wibaza ikibimutera nacyo ukagishaka ntucyumve, kuko ubwe nta ngingo nzima defanda avuga, ahubwo iyo ukurikiye imvugo ze neza, agakurikira inyandiko yandika, ugakurikira ibiganiro akora, wumva ari wa muntu ugifite cya kintu cya genocide ideology. Wumva ari wa muntu ukifitemo ibintu bisa n'ingengabitekerezo, wumva nyine ariko sosiyete igerageza kumwakira uko ari. Uyu ni umuntu wafunzwe mu myaka yashize, arafungurwa, ariko afunguriwe aza guhakana ko nta mbabazi yasabye. Icyo kintu kirabaho kirarangira rwose, akomeza muri ibyo bikorwa bye. So ejo bundi rero umukuru w'igihugu nyakubahwa umuyobozi wacu umubyeyi w'igihugu cy'u Rwanda yatanze ikiganiro, aravuga ati abantu bagikomeje gupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi, ati ibyo ari byo byose aho bari bizere ko byanze bikunze hari ingaruka zizabageraho, aho bari bizere ko byanze bikunze hari ikintu cyazabageraho ejo cyangwa se ejo bundi. Aravuga ati abantu bagerageje gukebura bakagerageza guhendahenda tukabona biri kwanga, ati umuntu agerageza kongeramo uruviri. So iryo jambo abanyamategeko ngo uwo Ingabire Victoire bakimara kuryumva bahise bandika inyandika hari ngo mbanza sinzi, banatanze n'ibirego. Ukibaza ko wa mugani bajya bavuga ngo iyo ufashe ubuyu ukaritera muri bya bikoko ngo igitatse n'icyo muhamije, ko ntawe yavuze izina, ko ntaho yavuze ati ni runaka cyangwa se ni runaka, aba bantu byaje bite? Wakwibaza uti byagenze bite kugira ngo abantu bigere kuri iyi nshuro bakaba barimo kwitangura ngo bavuga no twaravuzwe umukiriya wacu yakoze atya yakoze atya? Ariko uyu ni umugore ubigaragaza. Uyu ni umuntu udashidikanya kuvuga ku magambo wumva akomeretsa abantu, ku magambo wumva asesereza abantu, asesereza amateka y'abantu, agerageza kugoreka imvugo, agerageza guhakana ibyabaye ahangaha. Amateka y'iki gihugu twese turayazi. So, ariko uyu mugore biragaragara ko mu by'ukuri imbere ye ntabwo hari buze kuba heza, ntabwo bari hari buze kuba heza, ko ntagarakomeza gukina n'imitima y'abantu yakomeretse, ntagarakomeza gukina n'icyo twakwita amarangamutima y'abantu yakomeretse ngo ibintu birangire gutyo gusa. No, ntago biri bukunde, ntago biri bukunde, ntago ibintu ari uko bigenda. Akwiye kuba amenya ko ari mu gihugu hano, yarafunzwe ahabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu, akwiye kuba peuple Rwanda, akwiriye kubaha ubuyobozi bw'iki gihugu. Niba yumva nta iyo, niba yumva iyo discipline, uwo murongo ashobora kugenderamo, yubaha bene gihugu abanyarwanda, akubaha amateka y'iki gihugu, akubaha ubuyobozi bw'iki gihugu, ubuyobozi bwa bwunamuye iki gihugu, ubuyobozi bwabohoye igihugu. Aba bantu barwanya urugamba, abantu bariho bapfa, abantu bica abandi, barwanya urugamba, bafata igihugu, basubiza igihugu ku murongo. Ikintu cy'amacakubiri baragica, bazana ndi umunyarwanda, ndi umunyarwanda itari muri uyu mugore.
ukaba wumva ibintu by'amacakubiri bikimurimo, ukaba wumva ibintu by'inzangano, ukaba wumva ibintu nge nakwita ubujiji n'ubu no sinzi ukuntu nabyita bavandimwe. Ikintu kibamaje ukaba wumva abo bantu bandi bari hanze, sinzi ngo Padiri Nahimana, sinzi ngo sinzi abo maze iminsi mbona ku ma YouTube baravuga ubugambo, baravuga ubusa gusa, ibintu ubona biteye isoni n'agahinda, ibintu ubona bidakwiye kuba. Ego umuntu ajya hariya agahakana ibyo ahakana, akavuga ko ariko wapi nta cyabaye, akavuga ko abantu bigeze naho ngira ngo mwumvise umubyeyi wishwe ejo bundi Rukumberi Ngoma, bigeze ku rwego rw'aho abantu bucya mu gitondo bakajya bakabumbura iminwa yabo, umuntu agatinyuka akavuga ngo ariko no ibyabaye ngo ni umusirikare wa RDF wabikoze. Aba bantu murumva urwego bariho, umuntu agatinyuka kuvuga ikintu nk'icyo. Icyo mbona rero uyu mugore ibyo byose akomeza gukora n'abamushyigikira n'abo bafatanije, iyo myumvire ipfuye, iyo myumvire ya nta kigenda, uyu mugore ntago biri bube byiza, ntibiri buze kuba byiza, ntago ibye biri buze kugenda amahoro. Natisubira hanga kosore ahinduke, aragana habi bavandimwe, uyu muntu aragana habi, arifatanya n'abantu birwo bavuga nabi iki gihugu. Iki gihugu barakinenga iki? Iki gihugu abaturage bafite amashanyarazi, bafite amazi, abana bariga, sibyo? Ibitaro birahari, imihanda irahari, ibintu byose birahari, umutekano nicyo kintu cya ngombwa. Niba ufite umutekano ukaba ufite ibikorwa remezo ukaba ufite iki, utegereje ko umuntu aza akaza no kugutamika? Ese abo bavuga ibyo barabikoraga? Njyewe ni ikintu wumva giteye agahinda, ni ibintu wumva bavuga ukumva umuntu arajya ahangaha. Hari uwo maze iminsi mbona ari za Mozambique ngo niba bamwita, niba ari mugire nte, niba nyakugirwa ibiki, umuntu akabyuka akavuga ati no umuyobozi runaka yapfuye. Ese yapfuye wamwishe? Se ari wowe, ni wowe wabikoze, ukavuga ibintu kubera kuri hanze, ukumva ko nta kibazo tu, ukumva ko ugiye gusebya iki gihugu n'abayobozi bakiyobora, ukumva ko ugiye gusebya iki gihugu n'abantu bakirwanire bakakimenera amaraso, bakarara amajoro, bakarara mu mashyamba, bagongana n'ibikoko, bagongana n'ibiki byose kubera iki gihugu kikaba kimaze kubona umurongo, ukumva ko ushaka kugisubiza hahandi cyari kimwe. Abantu baraha baravuga, hey umukuru w'igihugu cyacu uko biboneye muraharabika ibiki mwebwe, mwabaye inyangarwanda, mwayigize bigarasha, umugani w'ababibiti bigarasha, mwigize inyangamahoro, mwigira inkebebe, ariko igihe kirageze ko aba bantu bose bafatanya n'uyu mugore Ingabire Victoire, stop, bakwiye kuba bahagarara, murekeraho, ibyabaye byarabaye birahagije, si ngombwa ko hongerwaho n'ibindi. Rwose niba mwumva hari imitima mibi n'inzangano n'ibibi mufite mu mitima yanyu, mubihamane, si ngombwa ko mubivuga, si ngombwa ko mubisohora, murabisohora ngo bigende bite, mubigumane, mukomeze mubibike. Tubatwaye iki? Muzarwana nabyo ku gasi, muzumirwana nabyo, nta kibazo, ariko mureke gukomeza gukomeretsa abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Iki gihugu cyarababaye, iki gihugu cyarababaye, abantu barakomeretse, abantu bafite imitima ikomeye, abantu babuze imiryango yabo, abantu babura abavandimwe babo, babura abana babyaye, babura ababyeyi. None mwebwe muraza mukumvikanisha ko nta kibazo, mukaza mukirirwa muvuga ubusa gusa, eske ubwenge mufite butekereza bute, cyangwa se icyo mwifuza kugeraho ni iki? Ni ikiye mwifuza kugeraho? Umwe tububahire ko ari cyo mwifuza koko, tumenye ngo aba bantu target yabo ni iyi, tumenye ngo aba bantu ibyo bashaka, ibi birwa bavuga n'ibyo birwa bakora ni ibi n'ibi n'ibi n'ibi, mutubwire ibyo mwifuza nta kibazo, tumenye ngo aba bantu nubwo bari aha n'aha n'aha, hakaba hari n'abari aha ngaha, kuko abakora biriya ufata umuntu akamukata umutwe akahisha, umwana w'imyaka 19
nk'ibyo byose nyine. Ariko ukaba wavuga uti leta iri maso, aba bantu irabareba, kamera ya leta irabareba, mwebwe irababona, mugerageze mwubahe iki gihugu, mugerageze abenshi muri mwe mwarise, nimureke kwigira nk'ibigoryi, mureke kwigira nk'injiji, mwarize, murasobanukiwe, muranasoma. Niwe waba utarize, waba uzi ngo ikibi ni iki, cyiza ni